gake gake bizagenda biza turibanira nyine turavuga ati ibindi bizagenda biza gake gake ntabwo twitaye ngo dushake materiyeri zikaze oya ubusa nyine tugomba kugusangira niko navuga ibyo byo biracimisha kuko mba ndyabanye n'uwo nkunda nacyo gituma nyine n'iyo nzara sinshobora kuyumva izo nambara ndabyirengagiza nk'iryamire hari umuntu uvuga ngo ubu nkubwije ukuri sinyikonja ehe nararaga hano rwose mbega nkubita atare yaza ariko ubu ngubu imbeho yarashize kamvuga bibiri ibindi byose byo niyongera mbaye mbonye matera ikindi mbaye mbonye inuzi ibyo kurya Genda samuratsinze icyo ngukundiye urumuntu mugabo ugendo gwiza kandi rugendo ruhire Imana ikomeze kubaho umugisha ikomeze gushyikira abantu bose bahisemo gukurikira urugendo online TV nitwa Samugakire Jerry turi kumwe kuri kamera z'urugendo online TV uyu munsi urugendo rwacu ruratwerekeje he abantu badugurike bari mu bice bitandukanye ababasha kuvuga no kumva ururimi rw'ikinyarwanda mwese ndabasuhuje cyane mukomeze kugubwa neza mukomeze kuguma mu murongo mukore mushaka amafaranga muhirwe ibyo mukora byose imirimo yose mwerekeje amaboko ihirwe byose biri mu buntu bw'Imana nakwe dukomeje urugendo rwacu uyu munsi mu minsi ishize hari inkuru twabagejejeho y'ubukwe budasanzwe mpamvuga ngo ni ubukwe budasanzwe ni ubukwe bwaragaragayemo ibitangaza by'Imana ni n'ubukwe bwabanjije kurwanywa cyane cyane narabibabwiye ati umuryango w'umusore ntabwo wigeze ugaragara muri ubwo bukwe kandi ni ibintu bitaba bisanzwe cyane tuzi ko y'ubukwe bubaye imiryango yombi iba yishimye ibigomba guterana igaherekeza abana babo uyu munsi rero twasuye Jarik ndetse na Nasir ubwo twasuye famille Jarik umeze bite Jarik meze neza nishimiye ko mwagarutse kudusura ubu wabaye umugabo nabaye umugabo kandi ndabyishimiye nabaye umugabo kandi ndabyishimiye nasi madamu jari meze neza uziko nari nkuyobewe meze neza kubera iki umusatsi bose yaragushesheje nyine ndabyemera nakoresheje bose yaragushesheje niko yabishakaga kubera iki yakogoshesheje nyirangiza kwiga nyine ubundi nyine umunyeshuri nakunda kwiyogoshesha gutya akabikunda cyane rero ejo bundi nibwo yambwiye ati siko ukiri umunyeshuri wari mwiza none ndi kubona warabaye mubi kubera umusatsi atugomba kujya kwiyogoshesha mpita mfata umwanzuro rero njya kwiyogoshesha rushya bimeze bite Jari reka tubanze tureka nasira akorore mu rugo bimeze bite rugorushya rugorushya rumeze neza turashima imana aryo ni muri buki ni mu kwa buki kizarangira ryari biterwa yumana wenda zabonera imirimo akajya gukora ntabundi bose nakubwira ngo bizarangira ryari Ati iyo umuntu azabonera imirimo kandi mwembi muri mu rugo nta mirimo dufite ni ukwerwa mu rugo gusa Imana irabakunda kandi Imana igomba kubaha imirimo vuba aha cyane tukaza kubibwira abantu bibaye ngombwa rero nk'uko narindi kubibabwira ikiganiro cyacu ko tugikorera mu nzu impamvu bibaye ngombwa ko tugikorera mu nzu hari igihe tuza gusura umuntu nk'uko turi kumukorera ubuvugizi ugasanga tubukoreye hanze ntitwerekanye ubuzima arimo neza n'umuntu wenda washakaga kumufasha ntagabonye bwa buzima arimo aha turi mu nzu ni chambrette irimo abageni bacu twasuye uyu munsi ndababwiye rero ibyiza ni uko twaganirira mu nzu abantu bose bari kureba iki kiganiro babonye ubukwe bwanyu batangira ubukwe bwanyu bakamenya n'ubuzima mubayemo nyuma y'ubukwe twa turi gusuhuza abantu nasira ubukwe bwararangiye ubu twa turi kuvuga ko ari buke bimeze neza ntacyo bitwaye rebye ntacyo dushinzwe kuko turi bazima
nyabazima ni iki washimye imana byibuza ku bukwe bwawe uko bwagenze n'uburyo wabwifuzaga ni ukuri uko urabyifuzaga niko byagenze ikindi cyimuri imana nyine nubundi nta nubwo byari bube bitewe n'intambara zari zirimo ariko ndashima imana ko byabaye kigiye nkaba ndi kumwe n'umugabo wanjye ndagushimira imana jari mukanya wari uri kumbwira ati ubuzima ni mu rugo nta kuvuga ati byibuza buki nirangira hari utuntu byibuza nzagerageza kujya gushakisha nta gahunda yo ya nyuma ya buki yo gushakisha ubuzima imeze ite kuri wowe hanyuma ya buki ndabona kubera ko nta kazi dufite nyine ubu ngubu turi mu rugo kereka imana nitugira neza wenda tukabona akazi ndi gushaka ko turi buze kuvugisha ukuri kwinshi cyane muri iki kiganiro y'inzu hano turi muyishyura angahe inzu turimo tuyishyura 2020 shambulete nawe urayibona nta kuntu tumeze rwose nta n'ikintu kirimo nta matera ni ukuryama ku musambi ibikoresho byo mu rugo nabyo ndabona ari ntabyo ibikoresho byo mu rugo ntabyo twareranje mu bushobozi twari dufite ni igikombe kimwe n'isahani imwe yo kujya umuntu atarero hasi ninjiye kandi imwe yo kuzanamo amazi nta kindi ibyo kandi ntabwo mwigeze mubyikomplika hari abantu kenshi bavuga ati turakora ubukora ko tumaze wenda kugira ibyo tubona byinshi umuntu wenda ashaka kuvuga ati aba bantu wenda bari kubanza bakitegura bakagira utuntu babona ariko mwebwe mwahisemo ko icyambere ari urukundo twahisemo ko icyambere ari urukundo ibyo ntabwo twigeze tubitekerezaho cyane ngo twikomplike twabonaga n'ubundi n'aherezo n'amafaranga tutayabona tubona n'aherezo tumesakamo ku bantu badukurikiye ubundi buzima bwawe bwa mbere yuko ushaka niki washoboraga gukora kubera ko tuba dufite umuryango mugari w'abantu bari kureba ibiganiro kandi imana ishobora gukoresha akavuga ati ubuntu nimba ashoboye iki bishobora kugenda gutya niki kintu we wigeze gukoraho mbere wenda yo gushaka cyashobora kuguha udufaranga nk'umusore na mbere hose nta kazi nari mfite nakoraga ibiraka muri sikoro nyiba iryiriya mu nzove bigezeho nyine barabifunga batubwira ko nta kazi karimo nta kazi nari mfite navuga gafatika ubona washobora iki se ubungubu nko gucuruza cyari cyo cyose nabikora nasete ntapfunwe nari ntewe n'uko nari nshatse nta bikoresho ntaki nta matera icyambere cyari urukundo icyambere ni urukundo n'ubwumvikane twebwe nyine ubwacu twarabyumvikaniye pe hari harimo intambara ku buryo twaribona atandukane kandi twebwe ntabwo twabishakaga turavuga ati rero ibintu ntibishakwa gake gake bizagenda biza turibanira nyine turavuga ati ibindi bizagenda biza gake gake ntabwo twitaye ngo dushake materiyeri zikaze oya ubusa nyine tugomba kugusangira niko navuga ubu kandi byibuze uri mu byishimo by'uko byibuze hari icyagezweho icyo mwarwaniye ishyaka byagezweho pe uko nabitekerezaga rwose uko biri mu nzira byagezweho kuko niwe nashakaga niwe washakaga yego none naramubonye hari amagambo yagiye avugwa n'abantu ati menya nibyo mama wawe yatubwiraga ati yesu kumuruze ati nyina w'umukobwa ashaka kuba uriya muhungu baramuhahiye baramuruze hari byinshi bamwemereye nabibura azagenda amagambo yari menshi cyane ariko kuba baravuze se ko ubwo nicyo nshaka kugarukaho ko hari ibyo bamwemereye hari ibyo bamuhaye wenda ndakeka ko umuntu ntari w'ubuzima murimo abenshi bavugaga ko ngo hari inzu ngo mwamuhaye nayihari nayo wese sahibereye nabizi twanakundanye erega ababyeyi batabizi ababyeyi baje kubimenya nyuma niba twari tumaranye imyaka 6 se bakabimenya dukundanye bakabimenya nko mu mwaka wa 5
n'ubundi twebwe dutegera tuzabana ryari tuzabana ryari ubwo we bimwemereye ryari muri ayo masaha muri iyo myaka ingahe yari isigaye iyo myaka ine se ninde wari umuzi ninde wamwemereye ngo avuge ngo yabimwemereye kuva kera tugikundana n'ubundi batumenye ejo bundi twebwe twasanga tuziranye ku giti cyacu rero amagambo ntabwo abuze umuntu kuvuga oya umuntu unyura uramureka akavuga ibyo ashaka akavuga uko abitekereza ariko wowe ufite ukuri kwawe uhamanya nawe uhamanya n'Imana yawe twebwe rero ibyo ntabwo twishingikirije abantu iyo tuza kwishingikiriza abantu cyangwa tugahitamo ibyo bari kuvuga ntabwo twaba tukiri kumwe pe ubundi twebwe twahamaraga ku ijambo ryacu tuzi tuziranye ku giti cyacu reka tuzaho twahuriye nitwe tuzi urukundo rwacu hari wigeze wumva avuga ngo twashwanye ngo byagenze bite babimenye n'ubundi ariko turi mu nzira tuvuga ati igihe tumaze ni kinini noneho amagambo aba menshi ibishoro biba byinshi ku bantu turi umukobwa uriya musore yamukuye he uriya musore uriya mukobwa mukurikiye he cyangwa uriya mukobwa yarize amagambo atangira kuba menshi ibishoro bitangira gushorwa byinshi bavuze ngo hari abavandimwe bawe ngo he ngo bibyuki bazima ngo babuze abagabo ariko ngo ndeberawe none ngo nyine ngo nagiye gucisha ngo mfite aho ramukuye ngo ndebera ngo nibitangaza nyine birabacanga ati aho kugira ngo mujyane umwe azapfe cyangwa undi w'umusazi niko ubundi byari bimeze ariko kubera no kuru twasengaga Imana ntabwo byari bukundi mbere yuko uza kugira ngo unyereke ko mfite ishyari nabaga nabimenye kera ariko kuko hari umuntu twabaga turi inshuti ntajya nko gusenga Imana ikaba ngo turi umuntu ejo mu gitondo akaba ndeba nk'intare umva byabaga bikaze rero ibyo byo kuvuga ngo abantu ngo ibiki urukundo ruriho we nubwo rutariho kuri benshi ariko urukundo ruriho urukundo ruriho ari ngo kuba ngo uburozi ngo baguhaye uburozi ngo baguhaye amazu ibyo bintu warabyumvaga ukabifata ute ibyo bintu nyine urabyumva ukabyakira ugakomera nyine ukituriza kuko nta kindi wabikora ariko narabyumvaga nyine yaba ari mu rugo ku babyeyi banjye yaba ari iwabo w'umukobwa nabo ngo barabibabwiraga narabyumvaga cyane nyuma yo gukora ubukwe ntabwo uravugana n'ababyeyi cyangwa se ngo bakuvugishe ntabwo nigeze mvugana nabo kugeza saa yizi ngizi ubu nta n'uzi ahantu ndi kuko navuyeyo Butare bwanaba nabaga muri karitsiye zaho ariko tutabana tuvuze wari wavuze ko hari umuvandimwe wawe umwe wari ugushyigikiye yatashye ubukwe ntabwo yabutashye ariko byatewe n'uko yari ahantu mu ntara kure ariko nyine ntiyabasha kuza bitewe n'amafaranga ariko we yari abishyigikiye yari buze ariko ntabwo yabashije kuhagera ariko ntabwo nayimurenganyiriza nawe ntabwo ari we ati nawe ntabwo ari we abantu bari kureba iki kiganiro ni ukuri umuntu wese uri kureba iki kiganiro ufite umutima ufite byibuze ikintu Imana yagukoreye wagira contribution cyangwa se ukagira ikintu ufasha uyu muryango ndakwinginze nimba uri kureba iki kiganiro ko nkanjye mpari wenda Jerry araza kumfatira insight abereka ukuntu ibintu bimeze n'abageni ndumva icyumweru ntabwo kirashira ntabwo icyumweru kirashira bakoze ubukwe ariko aha twicaye ni ukuvuga ngo nta handi hantu hahari naha twicaye nta bikoresho nta biryo nk'abantu b'abageni muzi ko abantu bari muri buki baba bafite byibuze uburyo bafite ibiryo bamara iminsi baryaho ubuzima ntabwo bworoshye ubwo rero Imana ishobora kugukoresha Imana ishobora gukoresha umuntu wese uri kuri iki kiganiro icyo watanga cyose uko cyaba kimeze cyose Imana yakiguhera umugisha cyane ukarema ibyishimo ugahindura byibuze amateka y'uyu muryango nasi umunsi hano ubumeze ute iyo mubyutse mukora iki iyo tubyutse dukora isuku mu nzu nyine we bayiyumvira radiyo kuri telefoni ubwo nyine twabona bukeye tukongera tukaryama twabona bwongeye bwije tukabyuka nyine nk'abantu kugira tubone ukuntu turi buze kuryama nijoro ni uko bimeze umuntu yakibaza ngo ubuse ibintu byinshi
byakubanye bishya nk'umuntu nyine warusanzwe uri umukobwa ukabana n'umugabo niki kiri kugutonda kumenyera kiri kiri kunonda kumenyera kuvuga ngo ntafite ukura sibyo ubundi wenda wabaga uvuga ngo ntafite ukura ariko uvuga ati mere ninjoro arakishwa bigenda cyangwa viye hako nyine ninjye biri ku mutwe ndabitekereza rero ngo birancanze nkavuga ati subu umugabo ndamureba gute yarandeba gute cyo nyine kiranonda cyane pe gusa mugani nta nta kintu ndi kubona hano mu nzu kurya bigenda ute kurya umva nago byoroshye nago byoroshye ariko nyine Imana icinzira nabirenze ndashaka ngo iki kiganiro byibuza kigira ikintu kizana kibe gito kibe kiri umuntu wese uri kureba iki kiganiro mumbabarire munyereka urukundo ku bantu bose tujya dufasha abantu benshi cyane aba bantu mumbabarire ufite umutima uri hafi ashobora kuzana tukaza kubasura uri kure nawe afite mufite uburyo bwinshi mujya musura abantu ibyo byo biracimisha kuko mba ndyabanye n'uwo nkunda nacyo gituma nyine niyo nzara sinshobora kuyumva izo nambara ndabyirengagiza nk'iryamire hari umuntu uvuga ngo uriya rero njyewe nimenyeye kurara njyewe niyambariye imyenda kurarana n'umuntu rwose kandi binsaba ko ndi bwambure ibintu ntazashobora oya sha njyewe narabishakaga nyine ntago rero kumbwira ngo ngarambwira iki ngo nyange ahubwo kiracimisha pe ariko Imana iragukunda dukuri nanjye ndayikunda ari ukuri shari Imana yaguhaye umugore mwiza ujye ubimenya ndabimenya ndabibona urabibona ubu noneho wabibonaga mbere mutabana ubu noneho muri kubana mu bintu wabonaga bye byiza ni iki kiyongereyeho kiyongereyeho aha ubu nkubwije ukuri sinyikonje nararaga hano rwose mbega nkubita tatare yaza ariko ubu ngubu imbeho yarashize akenshi ugasanga umuntu ari nk'ubuzima bw'ubu ari kuryama hasi ari kuryama kuri matora ntoya nkingiye ariko ugasanga afite ibyishimo kubera ko bari kumwe n'ubukunda ubona akenshi iyo nk'ubu uri kumwe na Nasiye ushimishwa n'iki cyane yambwiye ati nubwo nta biryo naba mfite ariko zikundi kumwe n'umuntu nkunda we ni iki kigushimisha bikanatuma wenda utajya kure uri gutekereza ku buzima kinshimisha ni uko turi kumwe yangize ikibazo arampumuriza ntabwo mpangayika cyane nk'iyo uri wenyine nuko bimeze nasi ntabwo abantu bari bagusura se aya ntabwo nabemerera wabemerera mfunguye umugisha w'abashyitsi bashaka kuza muri uru rugo ntibaze nyine nyine impamvu ntabemereraga ntabwo abashyitsi bose ari ab'umugisha hari n'ababaje gukontorora amagambo shyushyushyushyu kanjye kureba ariko aho Nasiye yagiye nk'uko yita akagaragiye ko tujye kureba icyo rero cyo nashakaga nanjye niyo mpamvu rero ariko abashyitsi b'umugisha werikamu ntabwo ujya ukumbura mama se ibyo byo byihoreje ntabwo urarira ndamukumbura ni ukuri ndamukumbura cyane ahubwo nyine nkabyirengagiza nagize ngo wajya ubwira umugabo ati ndaje oya ntabwo yatuma ngenda nawe kuko se yavuga ko ngiye kureba aho mama ndagaruka iwe ntabwo yabyemeye uwamutaye namutaye ariko umugabo ushobora kuba ari hatari ndidanda umugabo ati umugabo araryoha ni hari ibintu biririmba atumuhurwa ibintu byose ugasanga umugiyeho ariko ni byiza umubyeyi wawe wakonyeje abantu bose ukabasiga ukavuga ati nsanze umugabo nk'ukuntu mary wanjye twari tubanye neza rwose pe naramusize nyine ibyishimo bindi wabonye utabonaga mbere narabibonye byinshi none ukomeje ari kasi kameze neza mureba ariko jari imeze bite imeze neza ubwambere mukoresha ntabwo wari inzobere ndabona wambanye inzobe reka ubungubu nyine umuntu arishimye tu
nanje imana nanje ndemere umufasha ndebe ko nanje akayobe kaza kazaza zabigeraho nanje no kubisengera ntacyo ibyo ari byose namwe kugira bigende neza mwarabisengeye mwarwanye intambara nyinshi cyane nyinshi mvuze ku ntambara aho ngaho bituvuga ati bana we ntabwo byoroshye mana ni seriye gusa mana ni byose kuba ifite nawe utayifite ugomba kuba hafi y'Imana kuko ariyo byose ni ukuri mu byago mu makuba mu ntambara yego niyo waba ubayeho nabi ariko bitewe n'uko ufite Imana ntabwo uba umeze kimwe mu mutima wa muntu utayifite habe na mba uburi mu byago ariko ntubimenye uburi mu ntambara ariko ntubimenye Imana iraguhisha nyine Nasi muri hano mukeneye ibintu byinshi ntago ntago twabirondo ariko byibuze hari nk'ibintu umutima utekereza kuvuga ngo mano bayo mpaye ngo nkaka kantu byibuze nka hano muri nk'iki kintu umutima wawe ukubitaho kavuga ati cyaba ari ingenzi byibuze mbashije kubanza kubona iki kuko ntabwo byose ushaka kubibona rimwe ariko hari ibintu by'ingenzi kamvuga bibiri ibindi byose byo niyongera mbaye mbonye matera ikindi mbaye mbonye inuzi ibyo kurya ibindi nyine ubundi n'ibindi byinshi bibura Imana ibizane kandi nzi ko hari ikintu Imana iki kiganiro mwabantu mwe sinja mpanura sinahantu ariko ndumva umwuka w'Imana ari kumbwira ko nyuma y'iki kiganiro ko abantu bagiye kukireba tuzagaruka hano niko byumva ko tuzagaruka hano kandi dufite amashimwe yuko Imana hari ikintu izakora ni ibintu byinshi babura ni ibintu byinshi ariko mwumva ko ibyo bintu ari iby'ingenzi ibiryo byo ni iby'ingenzi murabizi kugira ngo twicare tubeho dutekane tumerute kandi uyu muryango mwarawukunze mwabonye ubukwe bwabo mwabonye ikiganiro cyabo cya mbere y'ubukwe mwarabikunze komantere zanyu ndazibona buri munsi nkumva kabona ko ibyo ari byose uyu muryango mwishimiye bitewe na story y'urukundo rwabo n'intambara barwa nyinshi cyane cyane abantu bashimije ari kavuga ati uri intwari urukundo nyarwo rurataba nubwo hari abantu bamwe mbona rimwe na rimwe nikambite ko baba bakomantinga batabanje gutekereza hari umuntu nabonye komantinze ibintu bitari byiza ngongo yagiye ngo kuzana ndikubona komantere ariko abantu bamututse nyinshi bari kumubwira ati ngo yagiye ngo hari abandi bakobwa ngo yari kuzana ngo ntabwo ngombwa ngo yari kuzana uyo wa muntu we nawe aho uri hose utekereze ko nyine kuba uri umuntu umwe muri komantere zirenga 150 ngahe wavuze ibintu bihabanye n'iby'abandi ntabwo ari ibintu byiza cyane kuri ubu ngubu umusaraba yikoreye ku mutwe we biramurenga ibyo ntabwo bibareba reka tap to you Nasi ubwo wasoje we amashuri cyangwa ntabwo urayasoza nagarukiye mu wa gatandatu nize igihembwe cya mbere ubonye nk'umuntu ugufasha akavuga ati ndashaka ko wiga hari n'imyuga myinshi wumva ari iki kintu wakiyumvamo kwiga imyuga kubyo byiza bishobora kugufasha tujya tugira ariko abantu benshi bakunda gufasha abantu ariko burya y'umuntu agufashije kwiga abaguhaye ikintu gikomeye cyane kuko nawe iyo usoje kwiga urishakashakira imyuga wenda kereka nize nka mekanike ibijyanye nk'inuze nko gukora amazi umuriro bimwe muri ibyo ibyo bintu kandi hano hafi hari ibigo bibyigisha amazi cyangwa umuriro ibijyanye se n'ugucuruza wigeze ucuruzaho ewe nacuruje igihe kinini nkora n'amabuja benshi gucuruza ndabizi nyambigiramo n'umugisha uzi gucuruza nk'uduke ahantu nacuruje nacuruzaga ibintu bitatu nacuruzaga mu binyampeke kandi ngacuruza akabari ngacuruza n'inuze na botiki isanzwe yari imiryango itatu ariko mabuja atahirirwa karaga kontineri nyine kabamo ibyo kurya bisanzwe nyine amadegede y'imbati buri kira kizu cyose nk'ibitoki ahandi nyine harimo botike irimo mupupiyejeri nyine ibintu bisanzwe amakaramu amakaye ibintu imiceri kawunga ahandi harimo amakesi y'amakazi ibiro ibihumbi 200 yego 200 yabonye wakora 200 nyabonye nakora 200 wakora n'ukuri
nubwo tuba tuvuga ngo abantu badushyigikire bakabona tuje hano dusuye umuntu tumuzaniye ibiryo byo ntago ari ibintu biba biri buhoreho tuye buriya dutekereza umuntu ibintu bishobora kurastinga cyangwa se bishobora kumara igihe wa muntu nimba umufashije ibyo bintu ariko iyo ufashije umuntu kwiga ukamufasha kwihangira gushaka ka business akora biramufasha ariyo nzu ukayishyurira ari ibyo biryo ukaje byigura nesa urumva harimo warangura imbuto gacuruza utaranguye imbuto ushobora kujya urangura ibitoki ukabiranguza abandi ushobora kugura imyaka ukayisubiza abandi gutyo nyine ibintu birashoboka nabikora ndi kukubona nk'umushoferi mwiza cyangwa umumotari mwiza ntabwo ibyo ugira iyo nani ukumva ko wajya kwiga nko gutwara imodoka cyangwa moto iyo confidence ndegeye ariko nyine aho kabura ubushobozi we yanumvaga kuri moto nakagombye kuba ndi mubi cyane ugatwara akamoto nk'ubu ukeneye kubanza kwiga ugashaka agaprovisoire habonetse nk'umuntu akavuga ati jarike wenda yashaka provisoire agashaka perime akaguha moto niyo yaba ari umubosi akakubwira ati unkorere cyangwa n'imana ikaguha iyawe birashoboka cyane byaba ari byiza ubwo bufasha umuntu abubonye uyu muryango mw'abantu mwereka tubukore w'umugisha twabasuye ubwo ndaza Jerry araza kumfasha mu kanya aze kufata amashusho ya hano hari igihe muri kubona twiciye mukabona background mukavuga ati hano hantu hari nk'ibyumba byinshi ubwo bicaye muri salo hano ni muri salo ni mu cyumba cy'ibikoresho mu cyumba cye byose cyo kuryamamo byose ni hano niyo nzu barimo iri mu mujyi wa Kigali ahantu mu dukaritsiye Kagugu ariko nanone Imana ihindura amateka uba uri kumva ko ubu buzima bushobora kuzahinduka icyizere ndagifite birashoboka bavuze ati hari amakuru najyagamenya n'ubundi ubwo nubundi ntiwasanga hari ukuntu ubugenda ufite amakuru yuko ibintu bishobora kuzahinduka niyo mpamvu ufite yego ibyo byishimo urenzaho ugaseka ntabwo wahora ubabaye kubabara kujya bereke buri wese ko ufite ikibazo ntabwo ari cyo gisubizo hari ukuntu umuntu yari mu buzima nk'ubu umuganiti ntabwo mba ashaka no kuba abantu bansura simba nshaka kuba nahagera agahora asanga yigunze ababaye muri karitsiye atuyemo ariko nibwo ndabona umeze neza akareka kumira ngo mugende usumure wangu juza ngo nshaka kuzagusuka avuga hoya ufite uburyo mwakaniramo mu kinyabupfura ushobora kuvuga ati ejo byagakunze ariko ko numva mfite izindi gahunda ubutaha ari gutekereza ibintu byinshi wamubwiye akantu keza turi gusoza ari gutekereza ibikize nabyo arabizi ko mu bibino byizi cyamusubirije mwakandikira gatoma ariko ari utuntu nakoze cyagiye ku bukwe shaho mpita numva nanjye ndumva nanjye ngiye ku ariko turakundana ni ukuri ariko nabonye uri shapu yewe turanasoma umugabo wawe none se namusomye ndaza kumunsomera ngaba kumusoma bino bintu buriya nanjye nabishobora nabizi ko abikunda ariko se none nane bya bintu wari gukora imbere y'abantu ko babitinye none ubu se reka tubyihorere ubundi muri buwe ki mwangopeje uvaga tubakopeza yawe kuva bwacya mu gitondo ninde wabwiye undi mbere ko amukunda murimo kuva bwacya kuva bwacya ubanza nta mutanze sira gutangira ndetse nyine kubwira ubuntu sheri ndagukura agahita avuga ati nange sheri ibyo bintu wari ubivuze amarangamutima avuye ku ki ati ugiye kutumenesha amabanga y'urugo nibyo nyine iyo urebye ubona ari ukuntu ndi cyane hagati yawe n'umufasha wawe twese turakundana ariko wowe ko uba ubyumva bamva umurusha ariko nawe akakubwira ko agukunda ubipimira he wenda kuvuga ati niwe unkunda cyane ni wowe uba ubyiyumva mwese ko urukundo rudapimirwa ku munzani wowe uba wumva nyine ko umukunda nawe akaba abyumva ubwo nyine murabihuza
ati ya mu gitondo yakubwiye ngo ndagukunda yagutanze ninge namutanze kuko nabanje kumubaza uko yaramutse tuzabikora mu kindi kiganiro cy'inama z'abashakanye uyu munsi kwa tuje kubasura kugera tubere ku kuntu ubuzima bumeze tukabasobanurire byinshi ntabwo wenda kubera ko uyu ni umuryango navuze ko nzakomeza kujya mbasura tukareba uburyo ubuzima bumeze twabaganirije mbere twaberetse ubukwe bwabo ukuntu bwagenze ubukwe Imana yatashye kuko buriya ubukwe Imana yari burimo yari burimo nta numwe yatumye niyo niyo umubyeyi wawe nawe yari yabihamije ko yamubwiye ko izabutaha bitewe n'ibyo yari yagiye aganira nayo byinshi harimo n'uko n'itangazamakuru rizabutaha byarabaye rero hari ukuntu Imana hari abantu bajya bapinga ibiro by'Imana nta kintu na kimwe cyabaye tutatuzi nta cyatubereye gishyashya pe nese ubwo Imana iri kubwiye ngo wikoreye imiryango ibiri ku mutwe sibyo iwawe n'umuhungu iwawe n'umukobwa nta kazi ufite na n'igiceri cyicu ufite mu nzu ubukwe kuko atabubonye Imana ni hehe ikakubwira ati uretse n'abantu n'abanyamakuru bazabutaha uzaca ku mateleviziyo mbese hari ubwo twari twavuganye nawe ntabyo twari tuzi yari Imana ni seriye Imana ni seriye cyane iyo wicaye nka gutyo ugatekereza ko imiryango yo kwa sobukwe bw'iwabo wa Jarike mutavugana neza batabashyigikiye nk'abana babo ntago ubashoke mu mutima cyangwa se wumva ibitekerejeho cyane birangomeza ati ikintu kiyumameze ni ikihe kubera ko Imana iba yarabivuzeho uko byagenda kose nyine mpita mirukira nkareba sheri wanjye nkumva ndishimye nyine kuba batajya ushyigikiye ndabyumva pe nkabiha n'agaciro ariko nanone kubera ko mbizi neza ko tuzongera tugahura tukaganira neza nta mutima mubi bintera habe numva mbakunze kuko bambyariye umugabo ntabwo mbanga pe oya sha uwo mutima sinyamugi rero kuva na kera n'ubu ngubu najyaga mubwira ati se ababyeyi bameze bate avuga ati baro bambwira ati ibyo urimo ntabwo tubizi ntuzongere no kutuvugisha n'ibiki nkubwira ati ariko wabonye bameze neza nkamubaza amakuru nyine ngiye ndabizi neza ko tuziyunga bakambera ababyeyi nanjye nkababera umukobwa ntabwo mbanga njyewe nta n'ikibazo mbafiteho icyo nzi neza ni uko tuzongera tugahura tukavugana neza kandi igikuru kiruta byose yaba atariho ntabwo mba mufite nabyariye umugabo icyo kiruta byose ati n'ababyeyi Imana yonyine niyo izabahindura Jari nta rwango uri kumva cyangwa se wararakariye ababyeyi bawe ukuntu aya murimo ntabwo nabanga ni ababyeyi banjye tuzongera duhure mba umwana mu rugo gusa ariko nyine bafite umutima utari mwiza Imana izawubahindurire nyine icyo nabasabira naho ntabwo nabanga bafite umutima utari mwiza reka dusoze reka mbashimire mwampaye umwanya wanyu mwanganirije mwampaye karibu muravuga ati injira no mu nzu nanarebe uburyo bimeze wenda batavuga bati baheze hanze wenda aba bantu babayeho neza mw'imbere bafite amateleviziyo bafite ibitanda byiza bafite beke ugasanga niko tugiye tuzi ariko atari ko bimeze cyane uyu munsi nshimiye umuntu wese wari by'ikiganiro kuvaho cyatangiriye kugeza agisoje kandi ngashimira umuntu umutima ukomanze kumva ko hari ikintu agiye gukora kugira ngo hareme ibyishimo akomeze gukomereza uyu muryango kugira ngo wiyubake wishimye cyane uvuga gukomera kw'Imana reka mushimire cyane ndabashimiye ku mwanya mwampaye kandi nizere ko tuzongera guhura turi mu mashimwe menshi cyane murakoze bari baba umugisha kandi haze kwifuza kwanyu Jari wakoze cyane rero urugo ruhere byo nabibabwiye kera ubuki ukomeze kuba ubuki kandi Imana izane byinshi muri uru rugo izane mu mugisha byinshi cyane murakoze Imana yadushyigikiye kandi ruzakomera genda samura tsinze icyo ngukundi y'urumuntu umugabo ugenda rwiza kandi urugendo ruhire.